hapfuye abana batatu n'umugabo n'umugabo iryo joro nyine imvura yatangiye kugwa saa tatu irazigeza saa munani ikigwa ubwo rero saa munani n'igice niho twagiye kumva twumva inzu yose tuguyeho ubwo igihe turi gutabariza mu icyo gitaka ubwo umwana umwe wari uri hirya niwe wabashije kwinyagambura bakivuyemo arangije ajya kudutabariza amaze kudutabariza abantu batinda kuza noneho ubwo kuko nari ndi hamwe n'umwana n'umugabo turi gutabarizamo ubwo ngiye kumva numva umwana ari kumbahamagara bigeze numva umwana aracecetse nanjye ngiye ngomeza gutabaza aho bigereye mbonye ko ngiye kuvamo ndasenga ndavuga Imana inyakire ngiye kubona mbona ka kana karaje n'undi mwana umwe ndangije ndababwira ngo ntimutabure ntimutatema muhere ku mutwe ngenda cyane makuka gato ngo bageze ku mutwe nuko sinzi ukuntu batabuye bageza hejuru ngira gucya itaka sinzi uburyo nabonye nigira gucya nzamura ukuboko baba barambonye bakimara kumbona banguramo nuko abandi bose basanga bapfuye abandi bana bazima n'undi wo bakuyemo yari ari hirya mu kindi cyumba nawe bamukuyemo bunari mu bitaro ariko nawe atangiye gutsimbuka n'abandi barapfuye undi wasigaye ntiwari uri hamwe na nyirakuru ni urukuta rwabaguriye cyane ni inzu yose cyose cyaraje yose yaraguye yose tujyama ntabwo nigeze ngo mwereka sibye ko nari nakomeretse hano mu bitugu ngo kugira ndi kubabara muno mu gatuza no mu mugongo ndabandi no guhumeka nabi ni byo nari mfite ariko bandeye imiti na n'ubu bari kuyindeha umwe nawe asa n'uwihanganye undi wari usigaye nawe nziza bari kumufatira ibizamini ariko nawe bari kuvuga ngo umutima gutangiye gutera neza kuvuga ngo hari nka saha munani n'iminota hejuru z'ijoro ubwo numva imvura ntisanzwe idasanzwe njya kureba hanze kuko aho nari ncumbitse n'ubundi hasanzwe haca amazi yo muri rigore nuko nsubira kuryama numva ko birangiye ariko mu gihe nkeze mu nzu ngire ngo nakwicara numva ibibuye bitangiye gutikura inzu mu mpande zose ngira ngo ni umujura ndangije mfata akantu njya kureba ngiye kureba nsanga ni amazi menshi cyane nasubiye mu nzu ndamubwira ntero madamu ntero twatewe none mbabarira ntugire icyo ureba hubira no mu nzu ahubwo umwana ndamufata amushyira mu mugongo nawe afata biriya n'igitabo cy'indirimbo hanyuma turasohoka dusohotse dusanga amazi yadutangiriye ndamubwira reka dusubire mu nzu dusubira mu nzu njya guca hejuru maze kuhaca hejuru kuko imbere yaho nari ncumbitse hari igiti ngira ngo wenda nkisimbukireho wenda ngo hirya y'amazi nsanga nta tabi rihari nsanze nta tabi rihari rero nasubiye hasi mu nzu ubwo umwana nari namwuriye hejuru mufite umugore ari hasi mu mazi ndamubwira turamanuka twongera kujya ku muryango tuhageze yari afite agatelefone gatoya ariko acanye gutya nanjye mfite agataci nari mfite ahubwo amariza yahise acika kuko umuriro waragiye n'amariza ahita acika ubwo ngubwo amaze gucika abaturanyi bo hirya baratubonye bazana igiti ngo nibura tugifateho gifasheho umupapa wari ugifite wari wamanutse no hepfo mu mazi umuvumbu urankubita agira ngo nawe aragiye agira ubwo bahita akirekura amaze kukirekura ubwo nanjye ako kanya nanjye maze nk'ugiye kugenda umugore wanjye arangira papa dawidi wigenda nsubira inyuma ndamubwira ni rero urabona ko ubutabazi bwanze none ngwino twegerane hano dutegereze icyo imana iri bukore ndavuga ariko ugomba kubanza ugaca bugufi tukihana kuko nta kindi gisigaye nuko ubwo nari nkeretse wa mwana arangije turihana maze kwihana nawe arihana ngiye kumva numva icy'inyuma ikibambazi kiragiye kimaze kugenda
ubwo amera nk'ugize ubwoba afata ku dirishya iryo dirishya yarafashe umuvumbu yituze uramukubita rya dirishya yararigundira cyane kugira ngo arebe ko yagaruka hondi biranga idirishya ubwo naryo rivamo riramusanganira abagiye gutyo mu gihe nk'ibitekereza numvisha amazi azahita anyora ankubita hasi n'umwana ubwo nitangiye munsi mu mazi ngeramo nk'uko ibiti biri kuniga arambirandura ko nari gutya ngaramye agezemo arambirandura ndubama byo narabikurikiranaga noneho maze kubama agezeho imbere arongera arangarura gutya anshinga gutya anshinze gutya mpagaze mbita mbona ikirere hejuru mbita mfata insina iyo nsina nyifashe nk'ariyo yandukuye narayifashe maze kuyifata numva umwana arareta mu maguru ku mugongo amaguru ariyo yafashwe muri bya bindi nari nahetse nahise mufata mbita mucurika kugira ngo atamira ayo mazi kandi ari na mabi ni ukuri nshimye abayobozi bari hano by'umwihariko nyakubaha wacu Perezida Paul Kagame nimugerayo muzamubwire ngo abaturage ba Rubavu twanejejwe n'uburyo yadufashe mu mugongo murakoze nibuka nagiye hanze ngiye gusoba ndira umugabo ati papa shani iyi mvura menya none se biyuruzura arambwira ngo kuva kira cyogo go baragikoze ngo ntiratwuzurana turangije turya kuryama none sinzi kuntu numvishe sebe isakuza ndamubwira twatewe umugabo arahaguruka ahagurutse tujya kubyutsa abana umukuru yari yabyutse hasigaye babiri no papa shana aravuga ngo reka mpateru umutoya mutoya mfite mbitamushyira mu mugongo ndamuheka undi ise jovia isaramuheka shani yatumura mufata turangije mugihe tugiye gushaka ahantu twabashyira mu kivoka cyari kiri mu mbuga inzita itugwaho abana banjye baratembye nanjye ndatemba noho nari mbetse nageze ahantu igiti kirantangira mbaho kuva saa munani ngera saa mbiri ngiri mu mazi abankuyemo ni abantu b'abakorerabushake banjyana ku bitaro ejo ubu rero ndi ku bitaro nabuze abana babiri habonetse umwe undi yabuze umwana wapfuye wa mbere mukuru yitwa Ishimwe Shania uwa kabiri wapfuye yitwa abo batarabona Akeza Jovie abana beza banyubahaga naje bazanye ubutumwa bwa nyakubahwa Perezida wa Repubulika ejo mwabonye ko yabandikiye ababwira ko rwose ari kumwe namwe ariko uyu munsi yantumye ngo nizire muhagararire mbabwire ko turi kumwe noneho mutureba aha ngaha twaje kubafata mu mugongo Perezida wa Repubulika rero yantumye ngo mukomeze mwihangane kandi leta irabafasha uko ishoboye kose turashyingura bigendeye nta kundi byagenzwa ariko nibura abasigaye nabo najya mbabwire ko Perezida Kagame niwe mbabwire ko abasigaye turabaha uko dushoboye tubashakira imibereho abakomeretse tubavuze hanyuma dukomeze ubuzima ngo rero nabumva bamaremare najya kubabwira ngo leta ije kubafata mu mugongo ni ubutumwa bw'ihumure bwa Perezida wa Repubulika nari bazaniye
ngira ngo kandi basabe ko n'abatari bimuka batari baza hano abandi bantu intara y'uburengerazuba ni mu majyaruguru zifite ikibazo cyo kwaje imvura nyinshi cyane n'indi miryango yari usabe kwimuka mutubabare mwemere mwimuke kwimuka ni ugutabara ubuzima bwanyu ni ukugira ngo batagirongera guhanukirwa n'inzu cyangwa umusozi ubwo rero mutubwire bagenzi banyu bakiri mu manegeka abo inzego za leta zirabwira ngo mwimuke bimuke bihuse imvura iracyagwa ntabwo dushobora kongera kuba twapfusha abandi bantu cyangwa ejo bundi bishwe n'imvura ahubwo mwimuke vuba mujye ahantu leta iri bubereke inzego z'ibanze inzego z'akarere n'iz'intara ziragenda zibereka aho mushobora kuba mugiye gucumbika kandi turakomeza kubikurikirana ko mucumbitse mwitaweho nibwo butumwa nagira ngo mbahe kugira ngo niba hari umuntu muri mufite mugenzi we wasigaye ahantu habi akaravuga ati sindavayo nawe mubwire rwose ngo ngwino aze asange abandi kugira ngo tumutabare atagira ikiza kimubwirira ejo n'ejo bundi ntabwo urumva atindira murabona ko n'imvura igiye kugwa kandi ndabizi mwese mufite abana n'abantu bakuze mugira ngo baruhuke mbere kugira ngo inzego zacu zikomeze kubagezaho ibiribwa ntabwo mbatindira nagira ngo ngere mbashimire ubwitange mwagize mu gufasha bagenzi banyu no kwifasha ubwo mwemera kuza aha ngaha nongera kubabwira ko leta irakomeza kwirikirana ikibazo cyanyu kandi ko turi kumwe murakoze cyane.